Guys, abantu benshi bakomeje kumbaza: ese ikibazo cya Airtel, imagine ifite kamera inyuma, bimeze bite, bimeze bite? Gusa nanjye ino niyo telefone ndi gukoresha. Nanjye nabyutse nsanga telefone urayatsa igahita izima, wayatsa igahita izima nkaho bayifunze. Rero nakomeje kugerageza ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Muranyihanganira, ntabwo muraza kubona muri ino video buri kintu cyose step by step cyangwa uko ndaza kubikora. Gusa ndababwira mu magambo gusa, nkusaba kureba video yose kugeza irangiye, kuko uraza kumva uburyo wakoresha telefone yawe ikongera igakora neza 100% kandi udatanze amafaranga. Muhaye ikaze. Niba uri mushya, banza ukande subscribe. Mwibutse ko yari Eddie Creator, mugira ngo ibiganiro byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Niba ufite ikibazo, ujye ubitwandikira muri comments. Rero nta kindi kintu uzakora n'ufite ino telefone ya Airtel, imagine ifite igikamera inyuma. Kenshi benshi zarapfuye cyangwa zisigaye zakazizimya zakazizimya. Ndatekereza ko ikibazo cyaba ari wenda udafite simukadi, kuko benshi hari abo zikora. Rero ikintu cya mbere uzakora, uko nasanze nkora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko ikintu cya mbere nabonye, nta kindi uzakora, uzakuramo batiri muri telefone yawe, ukuremo na simukadi ya MTN. Numara kuyikuramo, uzakanda buto iyatsa n'izimya, igabanya volume n'iyatsa, ubifatire icyarimwe. Numara kubifatira icyarimwe, uvuga ngo telefone izaka. Imara kwaka, uhita urekura buto yatsa, ukomeze ufate igabanya volume, ukazahita hazamo ikigambo kimeze nk'ukuntu, sinzi ukuntu nakivuga. Gusa nibimera gutyo hatajemo amagambo, uzahita ukanda buto yongera volume n'izimya inshuro eshatu, hazahita hazamo amagambo, maze ujye ku ijambo uhereye hasi ku ijambo rya kabiri. Nurikanda, sisitemu izahita yaupdatinga. Nimara kuyaupdatinga, nta kindi uzakora, uzagaruka nyine. Nimara kuyaupdatinga, sisitemu iza izahita yisubiza inyuma, maze ukande ku ijambo rya kabiri ya reboot, maze telefone yawe izahita yaka, ikora neza nta kibazo. Noneho nibyanga, nubona byanze kuko simukadi zanze, uzakuremo simukadi zose, ubikore gutyo nkubwiye. Ndakubwiza ukuri bizakora, kuko nanjye ubu tuvugana niyo telefone ndi gukoresha, kandi nanjye niko byari byagenze kandi irakora. N'abantu benshi kujya nababwira uburyo bugiye butandukanye bashaka kubarya amafaranga. Guys, koresha buno buryo nkubwiye, nubukora neza, I promise ko bizagenda neza kandi uzaza unshimira, ko zino telefone za Airtel ziracyari nshyashya, bati zose ziracyari fake nyine, nizo bazanye mu igerageza. Urumva zifite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Rero nukoresha buno buryo nkuhaye, nta kabuza uzongera usubire na telefone yawe wongere ikore neza. Ndagushimiye wampaye umwanya wawe. Niba utarakanda subscribe, banza ukande subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi by'ikoranabuhanga. Niba ufite ikibazo, ujye ubinyandikira muri comment, niyo mpamvu mba hano kugira ngo nanjye musubize. Mwibutse ko yari Eddie Creators Rwanda, aho ngenda mbagezaho ibintu byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Ndagushimiye. Niba wakunze ino video, kanda subscribe. Tubona n'ubutaha. Ciao ciao.